uyu mugabo ari guhohoterwa yatewe mu rugo rwe kuko ntabwo umuntu yaza gusambanira mu rugo rwawe ujyamye n'umuntu w'umugabo ngo ubure kugira ngo witabare nawe kuvuga ngo yamenaguye moto yayimenaguye yitabara kuko ari bamuteye nta mutema nta mutema pe nagenda kuburana ariko namaze kumutema abakoze amakosa ntibagaragara uwakorewe ikosa baramujyanye mu rwego rwo kuzimangatanya ibimenyetso mu gitondo cyo kuri wa gatanu nibwo muri aka kagari kangara umwe mu bakozi b'umurenge yafatiwe mu rugo rw'umugabo mugenzi we ngari kumusambanyiriza umugore ibyateye imirwano ndetse n'abaturage bahurura ari benshi ngo dore ko uyu mukozi w'umurenge atari bwo bwa mbere yaraje kuryama muri uru rugo icy'abaturage bafata nk'akarengane kakora uyu mugabo wasambanyirijwe umugore ngo nuko uyu mukozi w'umurenge yakingiwe ikibaba n'uyu mugore basambanaga agahita akuramo ake karenge ahubwo nyir'urugo ngo akaba ari we waje gufatwa na polisi akajyanwa gufungwa yashyizweho amapingu iby'abaturage bavuga ko akari akarengane ndengakamere ikibazo cyabaye mu saa munani za nijoro ubwo uwo mugabo yari asanzwe aza gusambanya uyu mugore w'uyu muturage utuye hano muri uyu mudugudu uwaruraza mu kagari kangara muri uyu murenge wa Bumbogo ubwo yari asanzwe haza n'ubundi kumusanganya ku makuru uko ameze bari basanganywe n'ubundi ibyo byari bisanzwe bizwi n'abaturage dutanya aho bose ntawe utabizi ubwo bamaraga gusindisha uwo mugabo uwo mugabo yaje azanye inzoga amaze kuzana inzoga barazimuha arazinywa amaze kuzisinda yumvaranira bajya kwiryamira amaze kuryama ubwo nibwo batangiye gukora igikorwa cyabo cy'urukundo batangira gusambana umugabo noneho abyumvise arabyuka asanga umwe ari hejuru y'undi muri saro batangira kurwana ubwo televiziyo zirameneka na moto y'uwo mugabo yari yazanye nayo irangirika uwo mugabo akora iki uwo mugabo ni sekuriteri ku murenge bamwita Barahira ni igihe kinini bari basanganywe ko n'ubundi bazaga iyo yabaga yahaje barimo yaje gusambana umugabo bamukingiranaga mu cyumba bamaze kumusindisha inzoga bakamukingirana bakabikora muri saro ko bamufungiranye ibyo rero ntawe utabizi rwose abaturage batuye aho ngaho bose barabizi uwo waza wese yabikubwira ibyo ni ibintu byari bisanzwe ntabwo ari umugore w'isezerano uvuga ngo yaramutunze nk'indaya rero n'isanzwe byashoboka yaramutunze nk'indaya gusa ariko bamaranye igihe ariko ni uko batuye basezeranye gusa kuba ibi byakozwe n'umukozi wa leta bivuze iki kuri mwe twebwe twabonye ari akarengane twabonye ari ihohotera dukorerwa kuko bakimara no kuza umudaso bashaka kugira ngo bamutware bajye kumufunga turahaguruka turahagarara duti umuntu ararengana kandi ntabwo ari uyu munsi gusa bimaze igihe ibintu bimaze igihe turahaguruka turahagarara ubwo bahita bahamagara izindi nzego za polisi baza bafite imbunda ngo niko twabonye gutuza babona kumujyana ararengana ni ihohoterwa rikomeye cyane rwose ararengana cyane ku buryo bukaze arahohoterwa cyane ku buryo birenze n'urugero ndagira ngo utubwire ku bijyanye n'ibintu umwe wifashemo bo ntako mbizi cyane kubera n'ubundi nange nabyumvise mu gitondo ariko koko ndi kumva amakuru uyu mugabo n'ubundi aje kwihohotera ruriya rugo ruriya mugabo ari mu kato kandi urabona uwo mukozi w'umurenge yari ari mu kato turasaba barenganure wa mugabo hanyuma uriya mugabo bamuhane ahubwo bahana uriya mugabo waje kwinjirira mu rugo rw'uwundi mugabo hariya ese nk'aho usanze umugabo iwawe ari kusambanyiriza umugore byagenda bite nta mutema nta mutema pe nagenda kuburana ariko namaze kumutema kukubera umva uri kunyumva papa ngewe musanze mu rugo iwange nayemera ngende gufungwa nayo bagiye kumushingura nta kindi ibi bikozwe n'umukozi wa leta kandi ni muri korona kandi niwe bazi amategeko aje inyuma y'igihe leta yavuze ko nta muntu ushobora gusohoka mu rugo ahubwo ye aje inyuma y'amasaha leta yavuze ko nta muturage ushobora gusohoka mu masaha kanaka
Uvuze ngo yitwaje cyari cyo? Eh nuko. Niko bimeze. None kuba uyu kuba ngo haje abadaso ngo haje abadaso bacikisha uyu mukozi w'umurenge n'uyu mugore baramucikisha. Oya. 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 Reka nkunganire Ibi bintu byabaye muri iki gitondo ni ibintu bibabaje biteye n'agahinda kumva umwe mu bayobozi bo mu rwego rw'umurenge ahohotera umuntu umugabo mugenzi we akaza kumusambanyiriza umugore byamara kumenyekana mu gitondo uhereye isaha byatangiriye uwo mugabo ntaboneke hanyuma bikagaragara mu gitondo haje inzego z'umutekano zirimo daso akaza adashaka kumva umugabo wahemukiwe akaza nta kijambo na rimwe ashaka kumuha ahubwo akaza mutera ubwoba amwereka ko bagiye kumutwara bagiye kumufunga yaranamujyanye uretse ko abaturage bari babibonye bamwitambikiye bigatuma atamutwara hanyuma bikomeza kugaragara ko uwo daso waruje mu rwego nubwo yaraje mu izina ryo rya mugenzi we bakorana ku murenge wari umutumye nicyo cyagaragariye abaturi yakingiwe ikibaba hanyuma bigaragara ko bagerageza gutwara umugabo warongorewe umugore bakagerageza kumutwara ku ruhande bashaka kumutwara ngo bajye kumufunga abaturage bakomeza bamwitambikira hanyuma y'ibyo birangira aha bigaragara ko bitamworoheye wari utumwe hamwe n'izindi nzego haza inzego z'umurenge noneho inzego z'umurenge nazo bigaragarira abaturage mu maso yabo ko zije mu izina rya mugenzi wabo ziri mu zikingiye kibaba mugenzi wabo bakorana ariwe wakoreye umugabo w'umuturage mugenzi w'amakosa uyu mugabo warongorewe umugore mwumva yakorerwa iki uyu mugabo akwiye kurenganurwa kuko duhamya tudashidikanya ko kuva ibibazo bitangiye kugeza aho bigeze ubu nta kosa rimugaragaraho nubwo atwawe mu izina ryo kugira ngo nta muri make ntacyo ashinjwa atwawe mu izina ryo kugira ngo akingirwe mugenzi wabo bakorana akingirwe ikibaba ibimenyetso babizinzitiranye kuko byagaragaye ko guhera saa munani z'ijoro kugeza ku isaha y'isaa tatu isaa yine bari n'inzego z'ibanze zari zanze gukora raporo y'uwakorewe ikosa raporo zari zanze gukorwa aha ngaha uyu mugore kuri ubu ari hehe uyu mugore ntari kugaragara kimwe n'uwo basambanaga bose bagiye babacikishije hanyuma ahubwo turibaza nk'abaturage niki gitumye uyu mugabo wakorewe ikosa bamujyana nkaho bagashatse abakoze amakosa abakoze amakosa ntibagaragara uwakorewe ikosa baramujyanye mu rwego rwo kuzimangatanya ibimenyetso kugira ngo inzego z'umutekano mu rwego rw'umurenge ndetse n'izindi zije nyuma nka polisi n'umudugudu mbega bakingira ikibaba mugenzi wabo ukora ku murenge uyu mugabo ari guhohoterwa yatewe mu rugo rwe kuko ntabwo umuntu yaza gusambanira mu rugo rwawe ujyamye n'umuntu w'umugabo ubure kugira ngo witabare nawe kuvuga ngo yamenaguye moto yayimenaguye yitabara kuko hari bamuteye ikibazo dufite uwo mugore niko bagiye kumuhisha n'uwo muhungu akagiye kumuhisha ikibazo dufite bari kuza bashaka gufata umugabo ngo ari bo bajyana tutazi icyo bagiye kumujyanira ntibadusobanurire ngo niwe uri mu mafuti cyangwa se uwo mugore niwe uri mu mafuti cyangwa umusore ari hehe banze kumutwereka twebwe ikintu dushaka turashaka ngo ibintu bikemure mu baturage dushinje umugabo cyangwa tumushinjure ariko babyanze baragira ngo barajyana abantu babiri ngo aribo basobanura ibintu bamenye ngo ibivaho ngo ni ibihe ariko urebye umugabo rwose bari kumuhohotera pe abagore dusigaye duhohotera abagabo bacu ubwo nawe bajya batubwira ati umva twebwe tugomba kwisubiraho nibaza n'uwo mugore niwe nyirabayazana aba byose asaba imbabazi umugabo ibintu babishyira babicotse babyumvikaneho njyewe uko mbibona ndabona umugabo wose bamurenganura
uyu birakwiye ko abagore batanyurwa n'abagabo bafite oya birakwiye kuko turi kujya tubibona ntago tukinyuza abagabo bacu bakitunyura niba dusire tujya kwinjiza abasore ukavanga umugabo ari mu cyumba giye gusambanira muri saro icyo n'umugabo atakunyuze wowe uramubye ati singa ushaka ukagenda ukamunga ukajya handi ntago bikwiye mujye kumusambaniraho hejuru ntabwo bikwiye kurani rwa ibi ngibi uyu mugabo yasuzuguwe cyane bamusuzuguye ni nagasuzugo karenze na urebye rwose bamuhohote birenze ibindi byose nta kugotara kwa ngunda ajya kugusambanira hejuru ngo nugera ara muri saho sangwe uri mu cyumba undi nari kubikora muri saho ibyo bindi birarenze ni ikibazo gikomeye cyane Non è vero che il mio amico è un amico. Baguanye rero ashaka kugira ngo yireme mota baterekanye menagure ndiva hanga leta nayo izindenganura nibwo umugabo akuvuga ngo bose nabasambanya bujya bimunda umucyuye mukamanya umwaka mbere umwaka kabiri uburu umugabo we uba wemewe ntabwo bikwiye kwa ngo nze ngusamanire hejuru yawe abari kugohotera birenze kwemera murakoze uyu mugabo ni mwene wabo ukora kunuraho ku murenge urakoze ibyaha bafitanye isano Bafuta isano. Ariko nga rero ko amakuru atangwa kuko ni mwene wabo bafuta isano yahafi. Niyo mpamvu ari kurwana ashaka kujyana abashaka gutanga amakuru. Nawe wabyibonera. Ese ina nta buyobozi buhaba. Buyobozi nyine kubera ko nabwo buzi uwakoze amakosa ko ari umuntu wo kumurenge. Niyo mpamvu uri kubyihunza. Murasaba icyo abayobozi bo hejuru. Icyo dusaba abayobozi bo hejuru ni ukujya batwegera bakatubaza ibibazo dufite bakaturenganura kuko umuturage arahohoterwa cyane. Kandi ngira ngo nawe urabyiboneye. Uri yaje kurwana ashaka gufata abantu bagutanga amakuru kuko uri yakoze ibyo byaho uri ukora ku murenge bafutanye isano ya bugufi. Ese uyu munsi uyu ukora ku murenge igihe hano hino? Uyu usanzwe ukora ku murenge? Ubundi abanye ate n'abaturage bari bwo bwa mbere naje gusambanya uyu mugore. Asanzwe ahaze kwasambanya n'abantu bose barahari no muri mudugudu afitemo abandi bagore batarenze umwe agenda asambanya. Icyifuzo cy'aba baturage ngo nuko nyirirwa yakabaye arenganurwa ndetse n'uyu mukozi w'umurenge akaryozwa iki cyaha yakoze kiramutse kimuhamye. Gucana inyuma ko bashakanye ntago ari bwo bwa mbere byumvikanye mu itangazamakuru. Ari nacyo aba baturage bahera bavuga ko uyu kuba yitwaje ko ari umukozi w'umurenge akaza gusambanya uyu mugore yakabayashyikirizwa ubutabera bikabera ndetse n'ishusho abandi baturage na kandare kuba ubusanzwe saa mbiri buri muturage yakagombye kuba ariwe mu rugo ariko uyu mukozi w'umurenge ngo akaba yageze muri uru rugaga na saa sita z'ijoro. BTN TV mu murenge wa Bumbogo mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valensi Papi.